umukuru w'igihugu yagarutse kuri icyo kintu avuga ko abakora ibintu nk'ibyo bagifite ingengabitekerezo ya jenoside bagihohotera bakica abarokotse jenoside yakorewe abatutsi ubutabera bw'u rwanda buhari hari n'ijambo rikoresha rwose wumva ko buhari bwimbitse cyane ijambo rirahari turi bubimvishe kandi n'ahandi hose hashoboka baryumva ni ikintu gikomeye nk'uko wari ubimbajije ni ikintu kandi nanone gisubiza mutima impembero ku barokotse jenoside yakorewe abatutsi bahangayitse cyane cyane mu byaro buriya mu mujyi ntabwo dukunda kubyumva muri rusange abantu bose ntabwo bagize babonye ubutabera bifuza bakwiriye bose ariko hari abababuze kurusha abandi hari ababuze ubutabera kurusha abandi niho havuyemo amateka yacu twibuka buri gihe ababaje kuba rero n'uyu munsi hagishobora kuboneka abantu bafite ibitekerezo byo kudusubiza aho ngaho icyo gihe amategeko ubutabera bugomba gukoreshwa niba udakoreshwa ibindi bizakoreshwa ibyo bigomba guhagarara kwica abantu babuze amateka n'ubundi kuva igihe cyose banabuze n'ubuzima hakaba hariho na politiki yaganisha aho ngaho ishaka kugirira abantu abarokotse kubagirira nabi kubasanga mu mago yabo bakabica amategeko agomba gukora nadakora hazakora ibindi reka nongere mbahe ikaze abakurikiye ibiganiro bya UKL Times mwumva ururimi rw'ikinyarwanda aho muherereye hariho hose ku isi njye nitwa Isa Rurangwa ndi kumwe n'umwanditsi wa UKL Times akaba umwe mu banyamakuru bagerageza gushakisha amakuru no kuyacukumbura yitwa Bikuvi Bikuvi Wireneza Wireneza bwana Isa Bikuvi iyo uje gutya ku mugoroba uba wazindutse ujya guhiga amakuru yo no kuyatara mu minsi ishize wagiye ukora inkuru zigaruka ku ihohoterwa rikorerwa abarokotse jenoside yakorewe abatutsi nimvuga ihohoterwa mvuga ko harimo no kwicwa ni ibintu byakomeje kuvugwa cyane hano kuri YouTube ndetse n'abayobozi bakuru b'igihugu bagenda babigarukaho ariko noneho umukuru w'igihugu yabigarutse si ibyagarutseho ku mugaragaro ariko ijambo yatangaje ubwo yarahizaga perezida w'urukiko rw'ikirenga hari byinshi twumvisemo baryumvise wenda nawe uri buze kudushyiriraho agace gato twumveho ariko ririya jambo rya wumvisemo iki wakuyemo iki se noneho urabona ibintu bigiye gufata iyihe sura urakoze bwana Isa nibyo koko ku itariki ya 12 Ukuboza umwaka wa 2024 umukuru w'igihugu yakira indahiro za perezida w'urukiko rw'ikirenga madamu Domitira Mukantaganzwa ndetse na vice perezida w'urukiko rw'ikirenga Alphonse Linda ryibagiwe ariko yazakiriye nyuma yaho rero nk'umukuru w'igihugu nyine abagomba kuvuga ijambo n'ubundi yibanze ku butabera ibanze ku butabera kuko nicyo gisata bari barimo yavuze ku butabera avuga no ku bantu bigwizaho imitungo ya leta ubwo ni ruswa nayo kandi burya kwigwizaho imitungo barimo ruswa uko bimeze kose ariko byose bizingiye mu butabera nk'uko rwimbaje rero yakomoje ku bahohotera ku barokotse jenoside yakorewe abatutsi bakomeje guhohoterwa ni ikintu buriya umukuru w'igihugu ikintu cyose yavuga kiba kirimo ubutumwa uko byagenda kose ariko nanone uburyo umuyobozi nanone hari igihe ureba body language uburyo yavuze ibintu imbaraga yabivuganye ni ikintu yavuganye imbaraga nini ariko kandi n'ikintu gikomeye amateka y'u Rwanda ni mabi
kuva twabyiruka yo twasanze ariko cyane cyane genocide yakorewe abatutsi ibakarundura yica abatutsi barenga miliyoni isenya ibikorwa remezo ibintu byinshi cyane no kuvuga ngo rero umukuru w'igihugu kintu yashaka kuvuga yavuze ko ibyo byose byatewe n'ubutabera bubi bo byanu Rwanda muri genocide abanyarwanda abatutsi barenga miliyoni baricwa akomuza ku butabera rero yavuze ngo birababaje kuba uyu munsi hari abantu bagifite ingengabitekerezo ya genocide bashaka gusubiza u Rwanda muri amateka mabi y'ubutabera bubi mu gihe twe turi u Rwanda rukubaka ubutabera bwiza inzego z'ubutabera zikomeye ariko hari abantu batarakira ingengabitekerezo ya genocide bagahohotera abarokotse genocide yakorewe abatutsi nkuko bivuze no guhohotera ushobora kuvuga ngo guhohotera ukumva ko babatutse cyangwa babakubise cyangwa babavumiye imibare irahari hari abarokotse genocide yakorewe abatutsi bamaze igihe bicwa mu kanya turababwira n'imibare ndetse n'amazina n'uduce burya birakaba ahantu hamwe uvuga uti wenda Nyarugenge umuntu yasitaye kundi ariko wumvise mu Nyamagabe habaye ibi Nyaruguru habaye ibi ejo ukumva mu Ruhango ejo ukumva igasabo ejo ukumva ingoma ni ikintu gikomeye niyo mpamvu rero umukuru w'igihugu yagarutse ku icyo kintu avuga ko abakora ibintu nk'ibyo bagifite ingengabitekerezo ya genocide bagihohotera bakica abarokotse genocide yakorewe abatutsi ubutabera bw'u Rwanda buhari hari n'ijambo rikoresha rwose wumva ko buhari bwimbitse cyane ijambo rirahari turi bubumvishe kandi n'ahandi hose hashoboka baryumva ni ikintu gikomeye nk'uko wari ubimbajije ni ikintu kandi nanone gisubiza mutima impembero ku barokotse genocide yakorewe abatutsi bahangayitse cyane cyane mu byaro buriya mu mujyi ntabwo dukunda kubyumva bikunze kuba mu byaro ni ikintu rero numva gikomeye cyane umukuru w'igihugu kuba yahumurije abarokotse genocide yakorewe abatutsi bakomeje guhohoterwa ni na message ikomeye kandi kuba gifite iyo ngengabitekerezo ya genocide umukuru w'igihugu yavuze ko bagomba guhanwa by'intangarugero ubundi bari abantu nuko nyine igihugu gifite ubutabera ariko bari abantu bakora biriya bintu rwose bagahaniwe ku karubanda nuko bihano wenda byo guhanirwa ku karubanda amategeko y'u Rwanda yagiye abikuraho ariko ubundi ni abantu barashaka kudusubiza ahantu habi Bikuvi uri umwe mu banditsi ba Ukraine Times bagerageza gushaka amakuru ririya jambo ry'umukuru w'igihugu bavuze ko iyo umukuru w'igihugu avuze ijambo byanze bikunze abatanze ubutumwa abantu iki kibazo cyo kwica abarokotse genocide yakorewe abatutsi abantu bari kugifata wenda nk'ikibazo cy'umuntu umwe wapfuye cyangwa babiri nk'umunyamakuru ukora ubushakashatsi byibuze umaze kumenya abantu bangahe ni bande bapfiriye he kugira ngo wumva ibingibi yumve ko ari ibintu bitoroshye usaba umuntu ufite nk'igihuhara ibigihe bitaratangirwa amakuru yimbitse urakoze kuva genocide yakorewe abatutsi yahagarikwa n'inkotanyi kugeza uyu munsi imyaka 30 irashize nta mwaka washira yemwe nta n'ukwezi hari kwashira utumvise warokotse genocide yakorewe abatutsi wahohotewe bigakara cyane mu minsi ijana yo kwibuka genocide yakorewe abatutsi itarangira ku itariki 7 z'ukwa kane ikarangira ku itariki 3 z'ukwa 7 ariko none bitangira mu ntangiriro z'ibyo bihe nuvuga mu kwezi kwa 2 kwa 3 gushira kwa 4 nibwo bikara igitangaje rero nyuma yuko iminsi ijana yo kwibuka genocide yakorewe abatutsi irangiye uyu mwaka ubwo yarangiye mu kwa 7 reka dufate igihe cy'amezi 3 wenda duhere mu kwa 8 tumaze kumva impfu ndavuga kuba kubishwe gusa ndavuga kubishwe gusa ariko bahohotewe ababwiwe amagambo mabi abatutswe ni benshi guhera nko mu kwezi kwa 8 abagera nko kuri 5 barishwe nk'amakuru aheruka ni hari umubyeyi witwa Nduwamungu Pauline ni hagati mu kwa 11 matariki 19 niba ntibeshye nibwo twumvise inkuru mbi ko umubyeyi witwa Pauline Nduwamungu yari ari mu kiruhuko cy'izabukuru yakoraga kwa muganga aho ngaho mu ntara y'Iburasirazuba mu karere ka Ngoma ubu yari mu kiruhuko cy'izabukuru ni umukecuru uzwi ni umukecuru wifashije ni umukecuru wanafashije
abanyarwanda nyine umuntu urumva ukora kwa muganga abafasha abantu mu nzego zitandukanye. Twumvise rero inkuru y'incamugongo kuwo mukecuru yishwe ari kwicwa ni kimwe ari kwicwa rw'agashinyaguro. Pauline yakaswe umutwe ndetse ubanza no kubura kuko bawutandukanyije n'igihimba. Igitangaje kindi ni uko uwamwishe basanze ari umusore w'imyaka 18. Ukibaza ngo niba ingengabitekerezo ya jenoside yakorewe Abatutsi ikiri mu bantu iri mu bantu b'abajene wenda iri mu basaza bavuga ngo bazasaza abagende ariko kuba iri mu bantu bari kubyiruka nayo twavuga ko iri kubyiruka ari nayo mpamvu umukuru w'igihugu yaba uyu munsi yayikomojeho akavuga ko ubutabera buhari ababikora bazahanwa. Aho ngaho ni mu kwezi kwa 11 hari umugabo none twa Karekezi Vincent wishwe ku itariki 18 Kanama uyu mwaka nyine mu karere ka Nyaruguru. Hari abantu bigeze kuvuga muri comments ngo se ngo ko bica abagore gusa we ntagara abagore gusa ubwo nyine umve ko biri kubarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi bose. Karekezi nawe yarishwe mu karere ka Nyaruguru muri Kanama. Hari n'undi mugabo witwa Ntashamaze mu mugore witwa Ntashamaze Enata wishwe ku itariki ya 19 nawe Kanama uyu mwaka we yicirwa mu karere ka Ruhango ni mu majyepfo. Hari kandi Uwimana Marita wishwe tariki ya 14 Kanama 2024 nyine mu karere ka Nyaruguru. Ndetse hari na Mukakanyamibwa Beatrice wishwe ku itariki ya 4 Kanama mu karere ka Karongi. Urumva mu kwezi kwa Kanama ho yishwe abagera hafi kuri 4. Ubwo ntituvuze abishwe ntabwo tuvuze uherutswe guhohoterwa hano Rusizi muri uno murenge w'umujyi umukecuru saa 5 z'amanywa rwose yara yumvise abantu ngo bakomanga aragenda arakingura bahita bamukubita kaci baranigagura bagira bati bamubwira n'amagambo mabi bavuga ko ngo baje gusoza umugambi. Hari undi mukecuru uherutse kuvugwa mu majyaruguru mu karere ka Musanze nawe bahora babwira amagambo akomeye. Ubwo rero niba iyi mibare ni uko ubu wenda tutakoze reference kuri Ibuka cyangwa Minubumwe, iyi ni imibare yagiye itangazwa n'uturere, ni imibare yagiye itangazwa n'inzego z'ibanze cyangwa no mu itangazamakuru. Ariko hari n'abandi rwose, hari n'indi mibare myinshi wenda mu biganiro bitaha tuzagerageza ubu tuzavugana na Ibuka cyangwa na Minubumwe batubwire imibare nyirizina ndetse n'icyo babivugaho. Imibare rero ni myinshi, ni myinshi buriya iyo abantu bicwa kandi ari reka mvuge ngo ari abantu bari mu cyiciro kimwe atari malaria atari iki bakicwa bazira uko bavutse bazira amateka yabo ni ikintu kiba gikomeye, ni ikintu gishobora gusubiza igihugu ahantu habi. Ni nayo mpamvu umukuru w'igihugu nyine aba yafashe umwanya agatanga iyo warning. Yes, because umukuru w'igihugu yijeje ubutabera abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi bakaza kwicwa nyuma yabo. Urumva umuntu yagize amahirwe ararokoka Jenoside ariko nyuma ibyago biragaruka arongera aricwa kandi kuri ya mpamvu. Umukuru w'igihugu yijeje ubutabera ariko ubutabera ni inzira, ntabwo ari ikintu cyita kiboneka ku munsi umwe. Abanyarwanda iyo urebye inzira y'ubumwe n'ubwiyunge bari kugendamo ukabona kesi nk'izi zigaruka, ntubona ko hari ikindi kintu gishobora kuba kisunikira abanyarwanda kutiyunga? Ese ubona ubumwe n'ubwiyunge bubura iki ngo bugerweho? Ese ubona iyi ngengabitekerezo buri iki ngo icike mu mitwe y'abanyarwanda? Urakoze, nicyo n'ikibazo cyiza. Ubumwe n'ubwiyunge igihe navuga ko bwagezweho kuko hari ibihugu bituranye dufite kugeza uyu munsi bagifite ububari bw'abahutu n'ubw'abatutsi. Hari ibihugu bituranye mu ishuri bakibarura abahutu n'abatutsi n'abatwa. Ibyo ngibyo twe twarabirenze. Ubu ngubu umuntu muturanye mu gipangu ntazi ubwoko bwawe, ntashaka no kubumenya, si na ngombwa. Ubu turi muri gahunda ya Ndi Umunyarwanda. Imibare, ibipimo by'ubumwe n'ubwiyunge binatangazwa n'inzego zitandukanye.
byerekana ko igipimo cy'umwe n'ubwiyunge kiri hejuru cyane cyazamutse njye nkunda gutanga ingero mu cyaro mu cyaro rwose yabo warukutse genocide yabo utararukutse genocide yabo wafundwe yabo wafunguwe baranywana barasangira barahana inka barahana abageni barashyingirana ubwo n'ubumwe n'ubwiyunge yego ariko nyine ntabyera ngo ndi hari abantu baba baronse ingengabitekerezo ya genocide nibo bakeya kuko n'ubundi igipimo cy'ubwiyunge ntabwo baratubwira ko ari ijana ku ijana niyo yaba ari 99 ku ijana iryo rimwe ku ijana urishyize mu mibare noneho atari kwijanisha muri 14 z'abanyarwanda baba ari abantu benshi cyane abo bantu benshi abo bantu rero navuga batari benshi nyine niba ari rimwe ku ijana kabiri ku ijana nibo bagumya gutoba amateka y'igihugu nibo bagumya no kuroga ababakomokaho nabivuze mu kanya uburyo umwana w'imyaka 19 agenda akicwa no kutse jenoside yakorewe abatutsi mu gihe nta n'imyaka 20 ishize avutse bivuze ko ari ibintu yose mu baturanye cyangwa mu nshuti cyangwa mu bavandimwe cyangwa mu rugo ni nayo mpamvu rero kwigisha bigomba guhoraho niyo mpamvu kwigisha bigomba guhoraho igihugu cyacu cyubakiye ku mateka mabi ariko yagihaye n'imbaraga yo kwiyubaka kigera heza ibirohuri bizacika kuko igihugu cyacu cyarabihagurukiye cyane kuko buriya no mu itegeko nshinga birimo no mu mahame remezo birimo icyaha cy'ingengabitekerezo ya genocide ni icyaha gikomeye nuko wenda nta gihano cy'umwihariko ku muntu wakoze wakoze icyaha cy'ingengabitekerezo ya genocide kuko nta gihano cy'umwihariko ariko ku bwanjye rwose kibaye icyo cy'umwihariko byaba akarorero nta wabisubira cy'urupfu cyo cyavanywe mu bihano biri mu mategeko y'u Rwanda hari za burundu z'umwihariko ariko ushiduka umuntu wakoze ibintu nk'ibyo kumva yakatiwe 25 kumva yagize gute uriya muntu wakuye kumukanyaga rwose ku buryo aba akarorero k'abandi bagifite imyumvire nk'iyo ngiyo ipfuye ya bikuvi iyo tuganira ntabwo njye nkwemerera kuganira nk'umunyapolitike kandi uri umunyamakuru rikumbwira tubumwe n'ubwiyunge uri ku kigero cyiza rya rimwe ku ijana ribura ni abantu benshi ariko ibyo ni ibintu tubona mu mibare noneho twe tuba kuri social media hano ku itangazamakuru rikorera kuri murandasi iyo urebye izi mbuga nkoranyambaga ziriho njya zikurikira ya mazina yageze kumbwira ya n'imizuzu yavumbuye ya za rusizi mu iburengerazuba ngo hari abitwa imizuzu ngo hari abitwa twitso ngo sisi we nyewe hari abantu none basigaye bakoresha social media bakita ayo mazina ngo twebwe imizuzu ngo uriya ni sisi we nyewe ngo ntimukumve ibyo avuga ibintu iyo byageze kuri social media ni ahantu hatagira umupaka hatagira bariyeri hatagira kandi bikavugwa n'urubyiruko ntabwo ubona ko izi social media zishobora kuba ari kimwe mu bintu bituma abanyarwanda bakomeza kugira ingengabitekerezo no gucikamo kabiri kuko imyigishirize icaho ntuyibona nk'impamvu ituma abanyarwanda batagera ku bumwe n'ubwiyunge ijana ku ijana yego social media leta itazihagurukiye nta n'ubwo zasenya ubumwe bw'abanyarwanda gusa zishobora gusenya n'ibindi kimwe n'uko zanakubaka byinshi kuko uyu munsi nk'ubu ushobora gusanga umaze ukwezi utarumva radiyo wowe ariko nta makuru agucika uyakura kuri social media social media ni ikintu kinini ni platifomu nini iri gutanga umusanzu munini mu kubaka isi si u Rwanda rwonyine ariko nanone rero leta idahagurutse social media yatwica cyane cyane urubyiruko kuko social media nka 80% ibaho urubyiruko ingengabitekerezo ya jenoside naho ibaho cyane cyane ikuririzwa n'ababa hanze basize bakoze jenoside yakorewe abatutsi cyangwa bakomoka kubakoze jenoside yakorewe abatutsi ugasanga rero kuri social media icyo kintu kirahari ariko haba hari n'abandi bazi ukuri cyane cyane abantu bari mu Rwanda bakuriye mu Rwanda bose ku mata banyweye amata nyine mazima batanyweye amaraso bagasubiza bari abantu bakabereka fakta bakabereka ukuri kandi nawe biragaragara ubwo ngubwo niba ushobora gusanga kuri social media hari abantu batatu bita amazina atandukanye hari umuntu umwe wita amazina atatu atandukanye ntabwo bari benshi ahubwo bo biha amasura atandukanye
n'amazina atandukanye kugira ngo bigaragare ko ari ikintu kiri mu bantu benshi ariko abantu bafite ingengabitekerezo ya jenoside ni bake cyane ahubwo nuko kuri social media bimaska ubwo rero kuva ari bakeya kubafite ukuri kubaza ukuri numva ko biri abintu nta kintu bizabagezaho ikindi leta y'u Rwanda yari bihagurukiye buriya kuva yashinga ministeri y'umwe bw'abanyarwanda mbere ntago yahozeho ahubwo yagiye ihuriza inzego zitandukanye za FARG komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge n'ibindi ibishyira muri ministeri y'ubumwe bw'abanyarwanda nicyo rero ishinzwe kuva none tugifite umuyobozi nka ministeri Dr. Bizimana Jean Damascene ni ibintu yumva ni ibintu azi ni ibintu yakozemo ubushakashatsi kwigisha nicyo kintu kibanze kugira ngo abafite ingengabitekerezo ya jenoside bayihagarike bayimire bikovi abumvise ijambo ry'umukuru w'igihugu harimo batekereje ko ashobora kuba agiye kubaho ingamba zikaze ku bantu bari bugaragare mu ibi byaha birashoboka ko ashobora gukoreshwa imbaraga zindi zidasanzwe nk'imikwabo cyangwa ni n'ubundi buryo budasanzwe kugira ngo ibintu bihagararika ibintu biri mu bitekerezo by'abantu mukwabo se burashobora kuba ku bintu biri fizike ku bantu bacuruza urumogi cyangwa bagira bate uba gukozemo umukwabo babyerwa n'icyo ufite ingengabitekerezo ya jenoside icyo twibaza nyine hari bukorwa iki n'ubutabera busanzwe cyangwa ni ubutabera busanzwe ariko kandi no kwigisha byimbitse kwigisha byimbitse mu nzego z'ibanze mu nzego z'ibuka mu mashuri hagashyirwaho uburyo nyine ni nicyo kintu numva bakaza cyane ariko nanone ntihabeho kujenjeka mu guhana waba yabigaragaye ariko ubundi nta mukwabo nta n'ubundi butabera burenze ubwo twari dufite ariko ikigiye kujyaho buriya cyane cyane ni ukwigisha ndetse no kutajenjekera umuntu wa bibazaga se mu mategeko yagiye gusubiraho igihano cy'urupfu nk'uko twabonye abitwa bakaramira barasirwa kuri tapi ruje oya ntago buri igihugu kiri sereye nk'u Rwanda gihindagura amategeko bitewe na situasiyo ntago amategeko y'u Rwanda ashobora guhinduka bitewe na situasiyo ahubwo ahari agomba noneho gukurikizwa cyane yes bikuvi nimba nta yandi makuru mashyashya wandusha amashyashya se ruswa yigaragaje mu nzego z'abikorera muri polisi muri za reg na wasake ariko buriya ruswa ikintu cya ruswa rero nacyo ubushize ubwo twari hano tuvuga ruswa mu butaka zikorerwa zigaragara mu nzego z'ibanze numva Kamonyi ariyo yatunze urutoki cyane muri ruswa none rero ubu ngubu ntabwo ari mu butaka ni muri serivisi zitandukanye ubu rero ikiri kuvugwa ni Transparency International Rwanda ejo yatangaje icyegeranyo yakoze kuri ruswa mu Rwanda isanga mu bikorera private sector hejuru inzego za leta banza hano yagaragayeho ari mu mutekano muri polisi na RIB gakeya ndetse no mu bigo bya leta nka WASAC na REG nayo makuru hari ikindi gihari ni na makuru yo mu mihanda nyine byagumye kuzamuka bimwe bya Scovia na Sabe ubu noneho uwitwa Godfather wo kuri Twitter yari yatangaje ko noneho afite amakuru akomeye ya Sabe na n'uwitwa Rene Murindahabi ndetse na Chita ngo afite agaseke gapfundikiye ariko biba ibintu byo kuri social media ariko nk'uko nyine mba mbaha updates reka twitege nitubonamo ibizima byo kubwira abanyarwanda tuzabibabwira nitubona ari amatiko ya social media tuzabihorera reka nkushimire turi gukora mu kavura kameze nabi urumva akazi kacu ntabwo kaba koroshye amakuru abantu bagomba kuyabonera ku gihe reka nkureke ujye kugama ibindi nakagaruka.